Rayon Sport isaro ry'Inyanza ndigipakirangirira n'abanje no gutsinda nitwa gikundiro cyane abere umuvandimwe wa rubanda niba mugira ngo ndabashya mu bazafana banje n'abanyamakuru bandi hano. Reka twongere tubasuhuza inshuti bakunzi ba Rayon Yacu TV aho muherereye hose, twizere ko mumeze neza kandi mukomeza kugenda mugubwa neza, twizera ko mukomeza kugenda kabisa mumera neza mudukurikira hano kuri Rayon Yacu TV, mukurikira amakuru tubagezaho gatanu kuri gatanu. Kuri uyu munsi turaza kureba amakuru agiye atandukanye, turaza guhera kuri Jean-Pierre Laurushingo. Uyu nguyu akaba ari umutoza navuga ko ibihe byose muri ikipe ya Rayon Sport, akaba ari umwe mu batoza bafite ibikombe byinshi muri ikipe ya Rayon Sport, hafi kimwe cya kabiri cy'ibikombe ikipe ya Rayon Sport ifite navuga ko byagiye bitwarwa n'uyu mutoza Jean-Pierre Laurushingo. Kuri ubu ngubu ni umwe mu batoza bahabwaga amahirwe cyangwa se bakomeje kugenda banahabwa amahirwe yo kuba batoza ekipe ya Rayon Sport, ariko kuri ubu ngubu ntago avugwaho rumwe. Turakomeza kugenda tureba ese ni ihe mpamvu Jean-Pierre Laurushingo atavugwaho rumwe. Turaza kugenda tureba n'abandi batoza bakomeza kugenda bavugwa muri ekipe ya Rayon Sport isaro ry'Inyanza. Ni nyiricyubahiro cyankuriye ingoma. Nagari ibyo gusa nkuko twabisezeranyije ku munsi w'ejo, turaza kunyarukira mu matransfer dukomeza kugenda tureba abakinnyi bakomeza kugenda bavugwa muri ekipe ya Rayon Sport isaro ry'Inyanza. Kuri ubu ngubu hakomeje kugenda havugwamo mu defenseur kabisa ushobora gusinya vuba. Turaza kureba n'umwataka wahamagaye mu ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes ukomeje kugenda nawe avugwa cyane muri ekipe ya Rayon Sport, ndetse nkuko mwakomeje kugenda munabikurikirana yagize byinshi akomeza kugenda atangaza kuri ekipe yambara ubururu n'umweru. Uwo mwanzi leo ati muko byaturakwanya bidutera ishema. Ibyo rero mubikore mukanda subscribe, ariko kandi mwibuke no gukora kunzogera, mutwandike no kuri 0788465691 twiganirire. Abashaka kujya muri groupe ya Rayon Yacu TV mushobora kunyandikira kuri iyo nimero, ariko kandi abashaka kujya muri fan club yitwa Rayon Twifuza, iyi ifite slogan igira iti tuzayibera urumuri no mu mwijima, nabwo ushobora kunyandikira kuri iyo nimero, ubundi nkagufasha kujya muri fan club yitwa Rayon Twifuza, bati tuzayibera urumuri no mu mwijima. Ya mbere y'uko dukomeza n'amakuru yacu, reka tubanze duce mu bitekerezo by'abakunzi bacu bamwe akomeje kugenda mutanga munyuze muri comment, ubwo nyine n'abaca kuri ya nimero ya telefone nabwo turakomeza kugenda tubisoma. Reka duhere ku witwa Uwizeyimana Jean Bosco ati bagure abakinnyi bagabanye kuvuga byinshi. Uwo nguwo rero akaba yitwa Uwizeyimana Jean Bosco, twizere ko umeze neza. Undi yitwa Komeza Innocent, ebana muze twizere ko umeze neza cyane kabisa, umusaza ukunda ikipe ya Rayon Sport cyane. Komeza Innocent avuga ati nitwifuza umukinnyi wasezerewe ahandi noneho bikaba bibi cyane iyo ari uwo mu Gikona Mukara. Undi kandi yakomeje kandi kugenda atanga igitekerezo. Uyu Komeza Innocent avuga ati Ishimwe Pierre ntabwo tumushaka, ntacyo yatumarira. Uyu witwa Mushimana Joseph umuvandimwe wita Kofi guturuka i Nairobi ati wongeye waje se cyangwa uratubipa wigendere. Ebana kabisa ndahari muze umuvandimwe guturuka i Nairobi, twizere ko umeze neza cyane. Komeza Innocent ati Majaliwa ninde wamugiriye inama yo gusaba imbabazi n'ukuntu yadusebeje mu itangazamakuru. Uwo ngo rero akaba ari umusaza Innocent akomeza kugenda yibaza tundi Majaliwa ninde wamugiriye iyo nama, kandi akomeza kugenda avuga ati ntabwo hari ingingo twamwirukanye yarangije amasezerano ntiyakongererwa. Birumvikana nyine hari ingingo. Francis Christian Baya uri nyuma yo gusoza amasezerano yo mu ikipe ya Rayon Sport, ekipe ya Rayon Sport isumbuye ko nta gahunda ifite iyo kuba yamwongerera amasezerano, bityo rero uyu mutoza ahita ajya gushakira ahandi akaryo. Ubwo impamvu akomoje kuri hari ingingo nuko twakomoje ko bamwe mu bakinnyi b'abarundi nyine bari bizeye ko bagiye gutozwa na hari ingingo bitigeze bikunda, harimo n'aba Bedi ndetse n'aba Pichu bari bazi ko bagiye kujya mu ikipe ya Rayon Sport itozwa na hari ingingo, ariko nyine biza kurangira byanze, nabo bahitamo izindi nzira. Uwitwa kandi yakomeje kugenda avuga ati kandi ati Majaliwa se ntiyaturumbiye yaraduhemukiye kabisa, niko abibona. Akomeza kugenda avuga ati Modric turagukumbuye yatudondoshe rero ndahari kabisa musaza Innocent, twizere ko umeze neza cyane kabisa,
umusaza nubaha cyane, umusaza ebana kabisa ukunda Rayon Sport ibya nyabyo, uwitwa Kofi kandi ati ariko wagiye koko ko ari wowe waduhaga ibyo dushaka kabisa, nagarutse nimugire ikibazo ndahari 5/5. undi ati Innocent yaduhe atarimo ivumbi, ati rero yacu TV twari tuyikumbuye kuko ahandi ibihuha byari bitumaze, ati musonera ngaho duhe yaduhe rero amakuru avuye ku isoko. Abavandimwe komeza kugenda batanga ibitekerezo kabisa, ati bonjour Modric, umunsi mwiza wabagahesha ko wiburishije cyane, mbega wowe ebana kabisa nagarutse. Undi kandi akomeza kugenda avuga bumwita mugira neza Joyeuse, avuga ati kandi numva muvuga ngo Fideli wanyu witwa abavandimwe bakomeje kugenda batanga ibitekerezo ni benshi kabisa, ariko reka tugaruke kandi tunareba amakuru akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Sport. Nizere ko mukomeza kugenda mukanda subscribe mukibuka no gukora kukazogera, ariko kandi mujye mutanga ibitekerezo munyuze muri comment, munibuke no kutwandikira kuri 0788466591. Ai nakanyande kwe Gerard Diofili barayifata umufana Unilo ati umufana w'umwaka rwa Rutabura nawe nshyira ry'umupira w'amaguru mu Rwanda noneho kabisa, binyuze muri Rwanda Premier League noneho bagiye kujya bahemba abantu bakomeje kugenda bitwara neza, yaba abakinnyi, abakobwa n'abahungu, abasifuzi, abanyamakuru, abandika n'abavuga ku maradiyo, abantu bagiye batandukanye nyine kabisa, bakomeje kugenda bitwara neza muri uyu mupira uwo mu Rwanda. Nabonye kabisa ibihembo bagiye gutangira kubibona, byibuze nyine uko biri hari ikintu kiri kugenda gihinduka, nubwo nyine bitarahinduka 100% cyane nyine ku bintu bya arbitrage abantu bahora bahagarukaho n'ibindi bigiye bitandukanye bitarahinduka, nabyo bikwiye kugira gutya bikanahinduka, kandi n'amategeko abangamira amakipe amwe namwe, ibyo nabyo twizere ko bizahinduka, tukabona umupira wacu uri ku rwego rwo hejuru, tukabona umupira wacu ikipe itsindwa nta rwitwazo, tukabona ikipe itwara igikombe ibimerita. Ibyo nibyo twifuza kabisa nk'abanyamupira. Reka amakuru yacu tuhereye mu batoza bakomeje kugenda avuga mu ikipe ya Rayon Sport, bakomeje kugenda agarukaho ni Jean-Pierre Lawoshungu Papa Onyashungu. Uyu nguyu rero akaba ari umugabo wamamaye mu ikipe ya Rayon Sport, akaba ari umugabo wageze mu ikipe ya Rayon Sport mu mwaka w'1989, akaba ari umugabo kandi wagumye mu ikipe ya Rayon Sport kugeza muri za 2 hafi n'9 gutyo na 10. Uyu mugabo yakomeje kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport igihe kinini cyane, akaba ari umugabo ugiye atwara ibikombe bigiye bitandukanye, byumvikana ko nyine n'umugabo atoje ikipe ya Rayon Sport igihe kinini hafi imyaka irenga 30. urumva yaragendaga akagaruka, ariko nyine byumvikane ko yabaye mu ikipe ya Rayon Sport byibuze mu myaka 30, nubwo yagendaga akagaruka, ariko byumvikane ko n'umuntu wabagazi ubuzima bw'ikipe uko buhagaze. N'umwe muri Lawoshungu n'umwe mu batoza bakunda ikipe ya Rayon Sport banayikurikiranira hafi, kuko nimwe mu makipe yamwubakiye izina. Nyuma yo kuva mu gihugu cy'u Burundi akaza mu Rwanda, nubwo nyine uyu mutoza yaje kongera gusubira mu gihugu cy'u Burundi nyuma ya 94, ariko uyu ni umutoza wakomeje kugenda agira ibigwi bigiye bitandukanye muri ikipe ya Rayon Sport, akaba ariyo mpamvu n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport kugira ngo uzabakore mu Jean-Pierre Lawoshungu mu mutwe ni ibintu byagorana cyane. Niwe mutoza w'ibihe byose muri iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Uyu Jean-Pierre Lawoshungu rero ni umwe mu batoza bakomeje kugenda bahabwa amahirwe yo kuba yaza muri ikipe ya Rayon Sport, nubwo perezida w'ikipe ya Rayon Sport Jean Fidel Uwayezu yakomeje kugenda avuga ko Jules Mete ntacyo bamushinja, ko ibyo bari bamwitezeho yagerageje kubikora, nubwo nyine bitagenze neza cyane, atariko yaragerageje. Gusa nyine bavuga yuko rwose muri ikipe ya Rayon Sport ikeneye umutoza mushya. Ukomeje kuza rero kwisonga n'uwitwa Jean-Pierre Lawoshungu, dore ko uyu mutoza yamaze kwemerera ikipe ya Rayon Sport ko igihe aramukaje nyine muri ikipe ya Rayon Sport, ndetse hari na bamwe mu bakinnyi yakomeje kugenda barangira avuga ati kabisa mugure neza, biranashoboka ko nawe ashobora kuzaza. Ariko kandi uyu mutoza ikintu abantu benshi bakomeje kugenda bahurizaho, bavuga ati aramutse aje mu ikipe ya Rayon Sport harimo Kayiranga Jean Baptiste, ati byaba kabisa aramata kabisa, byaba ari ibintu byiza cyane. Jean-Pierre Lawoshungu rero kuri ubu ngubu igikomeza kugenda kivugwa nuko abantu badakomeza kugenda bamuhurizaho, yaba abari muri komisiyo ya recruitment ndetse n'abari muri komite ya Rayon Sport, aho bamwe bavuga bati rwose ntabwo ari umutozo ujyanye n'igihe.
ni bamwe bakomeza kugenda bavuga ko uyu Jean Pierre Lawushingu yaba ngo atari umutoza ujyanye n'igihe, ko nyine yaba ari umutoza nyine wakaranyuze ngo tujye tubona abatoza bamwe na bamwe hano mu Rwanda bagiye nyine babivamo, abatoza bagiye ubona ko abitwa bakinshi n'abatoza ubona yuko nyine igihe cyagiye kibasiga bitwa bambegeti, abantu benshi cyane kabisa bagiye batandukanye, bagiye nyine bagaragaza yuko umupira wagiye cyangwa se ibihe byabo byagiye birangira. Abantu rero bakomeza kugenda bavuga ko n'uyu Lawushingu bishoboka kuba rwose ari umutoza umaze igihe utajyanye n'igihe, gusa ariko abandi bakavuga ati Jean Pierre Lawushingu niwe mutoza w'umuhanga kabisa, ati ni umwe mu batoza ikipe ya Sport ikeneye, ni umutoza ujya ubona rimwe na rimwe muri staff y'abatarengeje imyaka 20 ya Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, kandi ni umutoza mwakomeje kugenda mubona nyine muri Cani, mu ikipe ya Cani uyu nguyu yayibamo, akaba ari umutoza ubarizwa mu ikipe ya Vita Club. Abantu bati rero ntago umutoza yaba ari kuri urwo rwego ngo aba ari umutoza w'umuswa, bavuga bati rwose abona abakunzi b'ikipe ya Sport bagiye batandukanye bavuga ati mutuzaniye Lawuru wacu. Uretse kandi Jean Pierre Lawushingu ukomeje kugenda avugwa muri ikipe ya Rayon Sport, akomeje kugenda avugwa uwitwa Robertinho, uyu nguyu akaba ari umutoza watoje ikipe ya Rayon Sport ubwo yari mu matsinda ya CAF Confederation Cup. Uyu akaba ari umutoza wafashe ikipe ya Rayon Sport, akora niyo yifashe iri mu matsinda kubera ko Jackie Minayeti niwe watoje umukino wa Costa do Sol, ndetse byumvikane ko rero uyu ni umwe mu batoza batoje ikipe ya Rayon Sport ariko nyine yifashe iri mu matsinda niba nibuka neza. Uyu rero akaba ari umwe mu batoza nawe akomeje kugenda avuga muri ikipe ya Sport, akaba ari umutoza wakomeje kugenda ayigiramo ibihe byiza kuko yatwaye igikombe cya shampiyona ndetse agera no muri kimwe cya kane cya CAF Confederation Cup. Kuri ubu rero ni umwe mu batoza bakomeje kugenda avuga ko ashobora kwisanga muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Urebye abo nibo batoza bakomeje kugenda bahatana muri ikipe ya Rayon Sport, aba abantu benshi bakomeje kugenda baha amahirwe bavuga bati kabisa aba nibo batoza dukeneye muri ikipe ya Rayon Sport. Reka tuve mu birebana n'abatoza twerekeze mu bakinnyi. Uwitwa Muhammad Hussein Jagason, uyu nguyu rero akaba ari umukinnyi watakira ikipe ya KCC, ariko akaba ari umukinnyi uvuga ko asoje amasezerano kuri ubu ngubu arabarizwa mu ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes. Uyu mwataka akaba yarakomeje kugenda avugwa muri ikipe ya Sport, ndetse nawe ubwo itangazamakuru ryakomeza kugenda rimwegera yavuze ko ekipe ya Sport ari ikipe yumva cyane rwose, ari ikipe ikomeza kugenda igaruka mu bitangazamakuru kandi ko azi ko ari ikipe ifite abafana benshi hano mu Rwanda. Ati ntako byaba bisa rero gukinira ikipe nka Rayon Sport, ekipe ifite abafana benshi, ekipe ifite amateka mu gihugu cy'u Rwanda. Ati igihe yanshaka nanjye naba ndi tayari. Uwo akaba ari Muhammad Hussein Jagason ukomeza kugenda avugwa muri ikipe yambara ubururu n'umweru. Byumvikane ko igihe rero uyu mukinnyi yabari mu ikipe ya Sport ashobora kuza ariko abisikana n'umugande mugenzi we ubita Charles Bar. Navuga ko nubwo ari we watsinze ibitego byinshi mu ikipe ya Sport, ariko iby'ikipe ya Sport yamwitezeho uyu Charles Bar ntabwo yigeze abitanga. Nago ari bo bonyine bakomeje kugenda bavugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Uwitwa Frankie Chukwuebuka, uyu nguyu akaba ari umudefenseri w'imyaka 23, akaba ari umunya Nigeria usanzwe akinira ikipe ya Sunrise, akaba ari umwe mu badefenseri b'abahanga bari muri iki gihugu cy'u Rwanda. Mbona abantu bavuga ngo ba Clement, ngo ba Yunusu, ngo ba Aimable. Uyu mudefenseri ndababwiza ukuri, uyu mudefenseri arabarusha bose. Abantu bashaka kumureba neza, abantu batarabasha kugira amahirwe yo kubona uyu mudefenseri, uyu Frankie, muzajye kureba ikipe antatoza ni Gatoto, ndumva ari Gatoto. Uyu mudefenseri aba ari muri axe yambaye nimero 16. Uyu mu mudefenseri w'umuhanga kabisa, aba ari gukinana n'undi mudefenseri ukinira ikipe ya Muhazi wambara nimero 4 w'umukongomani, mudefenseri w'inzobe abantu z'umupira nawe. Ariko uyu Frankie we n'urundi rwego, ubwo abakunze umupira amaguru cyangwa se abashaka kureba uyu mugabo n'umugirirwa ubuntu nyine wenda bwo kuba mwajya kumureba ahari gukina, muzagende mwirebera. N'umwe mu defenseur ikipe ya PRFC yageze kurambagiza ko n'umwe mu defenseur bayibangamiye ikipe ya PRFC yakinaga n'ikipe ya Sunrise. Ikipe ya PRFC yari kumurambagiza, nubwo kuri ubu ngubu ntamenya niba barabivuyemo, ariko nimwe mu makipe yakomeje kugenda imwifuza mu gihe cyashize.
reka tubashimire. Iyi ni Reo Yacu TV, njye Mbadi Modric. Amakuru nta handi uzigera usanga atari kuri Reo Yacu TV. Ciao ciao naho mukanya.